Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe abakurikiye Kwizera Yesu TV twabasuhuje mwese mwese aho kuri muri kwisi twabasuhuje mu izina rya Yesu abana bahe imigisha tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana ijambo rigiye gufasha imitima yacu ijambo rigiye guhembura imitima yacu umwanya ukomeye cyane Imana igiye kuvugana natwe tegira ngo uduhe umwanya utange umwanya uhe imana yacu umwanya tugiye kumva icyo imana ivuga kandi ugiye guhembuka nange ngiye guhembuka mu izina rya Yesu reka musabe bazasenga imana mana turagushimye kubera kuri imana nziza imana y'urukundo rwinshi mbabazi zawe nizo tuma tudashiraho turagushima ko ufite imbaraga kandi ko uturinda igihe cyose waraturinze warakoze warinze bene data mu mpande nyezisi warakoze mwami emera tugushimye kutugereje no muri uyu mwanya kugira ngo dusangire na bene data ijambo ryawe kuko ijambo ryawe niko kuri ndinyize rero kugira ngo ryaka kanya rifashe imitima yacu rigira icyo ritwungura riduteze indi ntambwe rigira aho ridukura naho ridushyitsa kandi mwami ntabaritwe ahubwo izina ryawe ryo rishyirwa hejuru ngaho rero reka tukubere ibikoresho wowe ubwire ubwoko bwawe icyo ushaka kubwira mwami ni ukuri abantu basobanukirwe ijambo ryawe bakora icyo rivuga mwami kubera ko uri imana ikomeye ijambo ryawe ryabayeho tutarabaho niryo ryayoboye abatubanjirije abemeye bakarigenderamo bakora icyo ijambo rivuga abo bagiye bagira iherezo ryiza abinangiye bakanga kumvira bagiye bagira iherezo ribi kudushoboza rero kumvira ijambo ryawe mwami kugira ngo tuzagire iherezo ryiza urakoze kugiye gukora ibintu byose dusabye byose tubisabye mu izina rya Yesu amen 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 urakoze cyane gusenga amina nkuko nayabwiye mu kanya tugiye kugira ibihe byiza cyane twumva ijambo ry'Imana tujya kuvuga ku ngingo ikomeye cyane kandi ni ingingo ireba twese muri rusange ireba twese kuko tugiye kuvuga ukuntu hari igihe dusubizwa ku byifuzo byacu ariko tugasubizwa tumaze gusa nk'aho duta ibiro gutibiro sinzi niba ntabyumva mbese bigeze hahandi umuntu yumva uretse gukomeza kwizera imana ariko wumva mu by'ukuri bigeze ahantu no kwizera imana mbese nk'aho bitugerageje ariko kandi ukumva ko bishoboka ariko nanone ku rundi ruhande ukumva bigeze ahantu wumva bikunanije ku buryo ndetse yenda nk'abaganga bashobora kubimenya yenda kundusha kuko hari abantu bagira emotions hari abantu bagira amarangamutima cyangwa se bakorwaho n'amarangamutima ku buryo umuvuduko w'amaraso ushobora kuzamuka bitewe n'uko ikibazo kikurenze ubwo ntabwo ngiye kuvuga ko imana yenda itugeze ahantu turwara za blood pressure high blood pressure cyangwa se tugira umuvuduko uzamutse w'amaraso kubera byatinze cyangwa se byadukomeranye ariko imana hari igihe tureka ikadusubiza niba abashaka kugira umuvuduko w'amaraso birashoboka nabyo rwose ko wabaho nabo kuko hari abo bigira ugasanga birasa nk'aho bitagishobotse ariko nanone kubera ko dufite kwizera imana hakaba ugifite akantu ko kwizera kakurimo ariko gafite intege nke cyangwa se uri guhendahenda ariko bigeze ahantu hagoye mu kwizera kwacu rero tugiye gusoma n'ahantu hano hadufasha kumva ibyo ushaka kuvuga ariko mbere yuko bahasoma nanone imana yacu ni imana isubiza mu buryo bwihuse cyane ndetse iyo bibaye ngombwa bitewe n'ikibazo uhuye nacyo nshobora gutanga nk'urugero tuvuge nk'igihe abisirayeli bari bageze ku nyanja itukura farawo n'ingabo ze
babakurikiye inyanja batabasha kuyamba kuko biboneye byari ibintu bigoye bidashoboka dahere ku buryo bwa kimuntu ku mpande ari imisozi mbese ari ibintu mbese biboneka yuko nta gisubizo cya kimuntu kigihari Imana yakoze ku buryo ibwira Mose iti rambura inkoni yawe hejuru y'inyanja hanyuma mwambuke kandi uko niko byagenze Mose rambuye inkoni hejuru y'inyanja ubwoko bw'Imana burambuka neza wanyuma avuyemo Abanyegiputa nabo babakurikiye binjiye mu nyanja nabo Abanyegiputa uwanyuma nawe yinjiye mu nyanja Abanyegiputa Abayisraeli bari bamaze kuyivamo bose uwanyuma nabo avuyemo mu Isirayeli Abanyegiputa bose bagezemo inyanja yongera ibumba Abanyegiputa bose baratikira ariko Abisirayeli bose barambuka bakira gutyo urumva ko nashaka kuvuga ko hari igihe Imana isubiza mu buryo bwihuse bitewe n'ikibazo ku kihutirwa ariko aha tugiye gusoma uyu munsi tugiye kumva icyo Imana itubwira uyu munsi nama agiye gufasha abantu batari bake kumenya gutegereza ubushake bw'Imana no kumenya ko ibintu byose atari automatique mu bushake bw'Imana hari igihe duta ibiro byacu hari igihe blood pressure ishobora kuzamuka cyangwa umuvuduko w'amaraso ishobora kuzamuka bitewe n'uko bikurenze hari igihe ubwonko busaho nk'ubunaniwe ariko Imana ikaza gukora nyine bigeze aho ngaho ukabona Imana ikoze igitangaza nuko ugashima Imana usoma ngaho noneho kugira twumve neza n'abadukurikiye babashe kumva neza ikintu ushaka kwigisha uyu munsi ijambo ry'Imana turarisoma mu bami ba mbere igice cya 18 aduhere ku murongo wa 43 tugeze ku murongo wa 44 yego hanyuma dusimbuke dusome ku gice cya 19 dore ku murongo wa 11 tugeze ku murongo wa 12 reka tuhasome mu izina rya Yesu bami ba mbere igice cya 18 abwira umugaragu we ati zamuka witegereze ku nyanja arazamuka aritegereza aragaruka aravuga ati ntacyo mbonye amubwira gusubirayo agira karindwi agezeyo ubwa karindwi aravuga ati dore mbonye igicu gito kingana n'ikiganza cy'umuntu kiva mu nyanja nushakurikira kuri tuvuga aho ngaho ahangaha iriya yari mu gusaba ngo imvura igwe kuko yari hashize imyaka itatu n'igice nta mvura igwa noneho iki gihe imvura yagomba kugaruka kuko abantu bari bamaze no kurengerwa n'ikibazo cy'amapfa iriya atangiza asenga kandi iriya nk'uko mu muzi ngo ni umuhanuzi w'umuriro ni umuhanuzi wasengaga umuriro ukabona kugatwika ibintu mbese yari afite imbaraga mu masengesho ziteye ubwoba n'ahandi umuntu ashobora kuvuga ibintu byinshi kuri Eliya ni umuhanuzi ukomeye cyane nawe ariko ahangaha yasenze inshuro ya mbere akabaza umugaragu ati se nta gacu ubonye katangiye kwiforoma gatangiye kuza umugaragu akaba ati nta kumbonye rwose Eliya akongera agasenga ku nshuro ya kabiri akongera agasenga nanone ku nshuro ya gatatu ku nshuro ya kane ku nshuro ya gatanu ati nta gacu ubona kaje umugaragu ati ntako rwose ndi kubona ku nshuro ya gatanu yari agasenga n'imbaraga nyinshi no kwizera gukomeye mbese isengesho rifite imbaraga kose nk'uko yari nyine yasengaga akabwira umugaragu ati se nta gacu ubonye nanone umugaragu ati nta kumbonye ku nshuro ya gatandatu yari yarasenga arasenga kuri ubwa bagasenga ahamagara imana ya mana ati mana wibuke cyagiye nasenga kumanuka manukuka abantu bwaga ati se nta gacu nanone ubonye bwaga ati ntako rwose ntako mbonye ubwo ni shuro zingahe esheshatu ndi kubivuga nihuta kuko dukoresha nyine igihe kitari kinini cyane twigisha ariko mutekereze iriya senga inshuro ya mbere akabona nta kibaye akubwira agasenga inshuro ya kabiri akabona nta kibaye kugeza ku nshuro ya gatandatu nta kibaye nta gacu kaje usa nk'uwishyira mu mwanya we kandi ari wowe igisubizo kigomba
guturukaho byanze bikunze kuko hangaha ntawe agomba gusengera iyi uretse uretse rije niwe yahagaritse niwe yabikoze atabajije imana avuga ati wa mwami ati mpagaritse imvura imyaka itatu n'igice ntabwo yabisabye imana uretse nyine abakozi b'imana burya tujya tuvuga abakozi b'imana bajye bitonda amagambo bavuga ntabwo yasabye imana ati ngo mana ngiye gusaba ko ngiye guhagarika imvura imyaka itatu n'igice urabinyemerera cyangwa imbere ki yaravuze ati ntegetse ko imvura itazagwa kugeza imyaka itatu n'igice yose irangiye ngiye Eliya rwose imana ibihe umugisha urumva hari amagambo abakozi b'imana bavuga imana itayabatumye byanze bikunze ariko imana kubera ko bitirirwa izina ry'imana imana igaha umugisha iryo jambo umukozi w'imana avuze imana kuko iravuga ati umukozi wanjye n'ubwo bitegetse nk'umukozi wanjye ngewe imana ubwo n'imana yavugaga nyine gutyo ndabishimangiye iyo mvura kuko ntabwo izagwa ahangaha Eliya ari mu gusenga ngo ya mvura igaruke muri cya gihe yasezeranije ko imvura izagaruka urumva yasenze inshuro imwe ebyiri eshatu enye eshanu esheshatu ku ya karindwi rero nigeze kuvuga ko umubare karindwi buri gihe ni umubare ubundi usobanura kuzura kw'imana iyo hajemo karindwi buri gihe na gatatu yenda simbivuga nonaha kuko umubare karindwi usobanura kuzura kw'imana n'ahandi tuza kubona hariya mu kanya naho ndumva ni karindwi umubare karindwi buri gihe uvuga ujya iyo ubonye icyo gihe mu bintu bimwe na bimwe iyo uri umuntu usenga uri umunyamwuka imana ibijemo ni ukuzura kw'imana noneho ku nshuro ya karindwi niho usomye aho hanyuma uvuga ko umugaragu yambwiye Eliya aho hanyuma nyine urusomye umurongo wa 44 agezeyo ubwa karindwi aravuga ati dore mbonye igicu gito kingana n'ikiganza cy'umuntu kiva mu nyanja ati ubonye ati mbonye iki ati mbonye agacu cyangwa igicu gito kingana n'ikiganza cy'umuntu kiva mu nyanja ubwo Eliya nk'umunyamasengesho Eliya nk'umuhanuzi uzi imana yaravuze ati bro kuva ako gacu kabonetse yabwiye umugaragu we ati itegure twirukanye kuko imvura igiye kugwa rwose ubungubu ya mana yanjye nyine njya nsenga n'ubundi ubwo kabaye ubwo imana irashubije hano kuko imvura abazagana banyagiye birukanga bayihunga urumva ko mu by'ukuri Eliya yashubijwe ntabwo navuze ngo yahatereye ibiro bye cyangwa se ngo yarwaye cyangwa se yagize umuvuduko w'amaraso uzamutse ariko ibyo byose byamusabye umwitozo wo gukomera mu kwizera no gutegereza no gutarambirwa no kwiga ku bushake bw'imana atari otomatike ko ugomba gutegereza ku bintu byose bitaza byirukanka iyo usenga hari ibiza utegereje inshuro zingana nk'izi ngizi hari ibiza wakoze za tentative wongeye ugerageza bikanga ukongeye kugerageza bikanga birasaba nyine kutarekeraho kuko Eliya aza gusengera ku nshuro nk'iya gatatu ya kane gusa cyangwa ya gatanu cyangwa ya gatandatu ngo kuba atsinzwe ntabwo ari kuba ariko ugomba gusenga imana kugeza ku nshuro ya kangahe ya karindwi soma nawe handi kugira ngo twihute iki gice cya 19 uhereye ku murongo 11 na 12 handitse ngo iramubwira iti sohoka uhagarare ku musozi imbere y'Uwiteka uwo mwanya Uwiteka amucaho maze umuyaga mwinshi wa serwakira uraza usatura imisozi umenagura ibitare imbere y'Uwiteka ariko Uwiteka yari atari umuyaga umuyaga ushize habaho igishyitsi cy'isi ariko Uwiteka yari atari muri icyo gishyitsi hanyuma y'igishyitsi hakurikiraho umuriro ariko Uwiteka yari atari mu muriro hanyuma y'umuriro haza ijwi ryoroheje ryituza nawe munyumvire yarategereje mbese Uwiteka yarategereje ubushake bw'imana yarategereje Uwiteka noneho Eliya akibwira ko ubwo haje umuyaga mwinshi ngo umenagure ibisate by'amabuye by'imisozi
avuga ati uwo mwe yagumeze gutyo rero ni imana ije byanze bikunze kuko ndibukumva ibishitsi by'imisozi bimenagurika ndimukumva imisozi urumva uwo mwe yaga mbese ngo waje umenagura ibiki Saturimisozi namutegura ibitare namutekereza umuyaga osaturimisozi ukamenagura ibitare by'amabuye uwo muyaga urumva koko witeka atagomba kubuzamo ariko ntabwo ariho yaje hari igihe dusenga ukumva ibintu bihinda nk'umuyaga ibintu bisuma imisozi ikamenagurika ibisate by'amabuye bikasaduka adashubijwe tu hari ibimenyetso biza ukagira ngo Imana naho ngahije ariko atariho aje ubundi Imana tuyizi Imana iza nyine mu buryo buteye ubwoba muriho ku musozi wa Sinai ukuntu Imana yaje ku musozi wose ugacumba umusozi ubaze gakubita imirabyo ikarabya abantu imitingi ituye ku musozi uratingi uratengurwa urategita abantu basaba bati mureke duhunge bati Mose wowe Mose vugana niyo Mana iyo Mana yawe ari we muvugana twebwe tubanywa kacu ntitugiye gushira ahangaha ubundi Imana nyine nayo kunda kuza mu bintu by'imbaraga ibintu biteye ubwoba imisozi igatita umwotsi ugacumba ingozi igakubita ibirabyo ikarabya atiyo ni Imana koko ariko ahangaha nubwo umuyaga usatiye imisozi ukamenagura n'ibisate ntabwo Imana ije hanyuma ngo hakurikiyeho igishyitsi ni umutingito umutingito uratingisa imisozi uratingisa Eri ati musozi ugitigise ubwo uyiteka noneho ntiyaje mu muyaga cyane ariko uyu musozi uri gutingita gutya ahangaha uyiteka araje tu umusozi uratingita eri aho bakavuga ati waba unuguyeho kuko ariko ibyo byose uyiteka araje tu akeko nabona uyiteka se waje noneho ngo haza iki umuriro umeze gute haje umuriro uyiteka ubundi uyu muriro uje utwika nyine ubundi ngo uwiteka ni umuriro ukongora fe dévorant donc ni umuriro ukongora ni umuriro utwika biteye ubwoba eri yavuga ati ubwo noneho haje umuriro nubwo umuyaga bitakunze n'umutingito ntibikunde ariko noneho ubwo haje umuriro ahangaha umuriro byanze bikunze uwiteka aje mutu agiye kureba asanga uwiteka se waje ahubwo ngo mwituze ngo mwijwi ryituze no mwihumure niho Imana yaje urumva Imana ntawumenyera Imana ntawushushanya Imana ntawukwiye kwiha kumenya uko Imana ikora Imana ikora uko ishaka mu bikomeye biteye ubwoba siho Imana yaje aho ngo mwijwi rituje ariko aga mu bibiri tuje iyo masomye gutya mpita nibuka Yesu ukuntu yari atuje Yesu ati munyigireho kuko noroheje mu mutima Yesu nawe aza mu isi yaje yoroheje ntabwo uko abayuda bari bamutegereje ariko bamubonye ari nayo mpamvu batamwemeye kubera ko yaje yiyoroheje bari bazi ko Mesiya azaza nk'ibi bimeze gutya by'umuyaga ni nkuba zigakubita n'imitingito n'imuriro ukagira agakubita bari abanzi b'abisiraeli agakubita akanyeganye akabakubita rwose bagiye kumva ngo bantu umwana ngo bavukiye i Betelehemu ngo mumvure w'inka bumva ngo mwituze mu ijwi ryituze mu ijwi ayo magambo arayumva ijwi ryituze kubivuga ntabwo ndi kubivuga nk'uko byanditse ahari ijwi rituje ryoroheje mbese ryari ndi wumva ugombye gusa nk'aho utega amatwi cyane kuko ntiyaje asakuza ntiyaje amenagura imisozi ntiyaje atigisa imisozi ntiyaje amenagura ibisate by'amabuye ngo mu ijwi ryituze n'ihumure n'umure ntirimo mbese ryajwi wumva rituje kandi wumva rihumurije umutima wawe tuvuga ngo bimwe byaje mbere binyeganyiza umutima wa Eliya kumva ko ibintu bicitse ariko Uwiteka aje siko byagenda ahubwo Uwiteka yaje atuje kandi aza mu buryo Eliya yumva hari n'ihumure ririmo kuza mu mutima we ubundi mu buryo Imana isubizamo
mu buryo Imana isubiza mu harimo n'ukuntu Imana igusubiza ukumva ikikubwiye kiguhaye ituze mu mutima kandi kumvugize humure yego iki gihe mu byukuri abarushake bw'Imana kuko ibintu by'Imana ntabwo bibuza amahoro ntibibuza umuntu amahoro ntibibuza umuntu gusinzira ntibiteje umuntu umutwe ntibikubita umutima wawe ngo ugire ahubwo iyo Imana igushubije ari nk'ikintu wayisabye mu byukuri ubundi ni bumwe mu buryo Imana ikoresha mwituze kugira umutima wumva oh kumva uratuje rwose mbere bya bintu bigize mbese bijagaraye bigize gute bisakuza biteye ubwoba mwituze ukumva umutima uratuje ukumvugiza amahoro mu mutima mbese amahoro yayandi utabona umuntu yaguha uretse Imana yonyine niyo yaguha ayo mahoro nyine yituze no mwihumura ukumva urahumurijwe uti oh ndashubijwe we ndahumurijwe ndumva umutima wanjye ugize humure ubundi umutima wawe ugize ituza ukagira n'ihumure ikindi waba usaba ni iki ubundi ubundi twirirwa dushaka iyo twirirwa twirukankamo dushaka amafaranga dushaka ibyubahiro dushaka ubutegetsi dushaka mbese ubwiza mbese ibyo byose tuba dushaka kuba dufite umutima utuje kandi ufite ihumure ariko ibyo byose ntabwo bitanga ituze ntabwo bitanga ihumure ahubwo bigutera ibisazi bigutera no kujagara mu mutima no mu mitekerereze nuko uwo mwituze no mwihumure niho Uwiteka yaje hari ahandi atasomye nshaka kuvuga ho gato nihuta ku mugabo umukozi w'Imana witwa Aburahamu yari umukozi w'Imana wubaha Imana ni sekuruza w'abizera bose Imana imutangaho urugero ni inshuti y'Imana ni umutoni w'Imana ni umuntu ukomeye cyane ariko Imana yageze mu isezerano nabwo yari akuze avuga ati uzakomokaho n'urubyaro kandi urwo rubyaro ruzangana n'inyenyeri zo ku ijuru n'umusenyi wo ku nyanja bamwe bagiye bisobanura nyine ngo inyenyeri zo ku ijuru ubwo ntabwo bafite umugisha nyine w'abisirayeli umusenyi wo ku nyanja bakavuga bamwe ko ari buriya bwoko ubona nshaka kuvuga se nshaka ibibazo kuko urumva nyine haje kuvuka nyine Isaka avukana na Ishimayeli ubwo Isaka ni inyenyeri Ishimayeli ni umusenyi wo ku nyanja noneho kandi ubona yabuze noneho Aburahamu mu myaka myinshi baze 75 niho yahawe isezerano mu gutegereza urumva umuntu Imana yabwiye ati ngiye kuguha urubyaro tegereza rwose ngiye kuguha urubyaro rungana gutyo nk'uko maze kubivuga mutekereza Aburahamu yabonye umwana agize imyaka 100 umugore we Sara nubwo yari afite imyaka 90 gutegereza imyaka 25 deje umwana wavutse Aburahamu yahabwa isezerano yari yarashatse afite n'abana nka bangahe mumve gutegereza umwana wasezeranijwe n'Imana ukamubona hashize igihe uwavutse icyo gihe abyaye nk'inshuro eshatu urumva byasabye gutegereza Aburahamu arategereza kugeza imyaka 100 nyine igeze niho yabonye umwana w'isezerano Imana yamubwiye urumva ntabwo iri tubera ko yenda yarwaye umuvuduko w'amaraso Imana igiturinda iyo mivuduko y'amaraso ikaturinda no gutakaza ibiro dushobora no kubyibuha dutegereje amasezerano dushobora no kugira umutima wo gukora neza dutegereje amasezerano yatinze rwose ntimugire ubwoba ngo Imana isubiza abantu babanje kurwara high blood pressure cyangwa se umuvuduko w'amaraso oya si ibyo nigishije nta nubwo nigishije ko umuntu ashobora gutakaza ibiro bye kubera isezerano ategereje ryatinze ntabwo ibyo nigishije ariko ndashatse kuvuga gusa ko hari igihe Imana isubiza ku munota wa nyuma ubona mu by'ukuri bisa nk'aho bigiye kwanga ariko ntibijya byanga iyo Imana yabisezeranye ubwo uyu munsi twize ijambo byo kumenya gutegereza isezerano ry'Imana nubwo ryatinda nubwo wasengesheje shosha tubona nta gacu kaje komeza kugeza ku nshuro ya kangahe ya karindwi nubwo wabona
umuyaga uhushye ukamenagura imisozi n'ibisate by'amabuye bigasatagurika ariko ntubone igisubizo nabwo tegereza ubushake bw'Imana nubwo umuriro waza ukabona umuriro watwitse ibintu birangize nabwo ukabona ntabwo Imana ije muri uwo muriro nabwo ntugacike intege kuko ngo mwituza no mwihumure n'Uwiteka yaje hajya Uwiteka aza atamenagura ibisate by'amabuye ahubwo akaza mu ijwi rituje kandi ryihumure hajya Uwiteka aza imyaka ibaye ijana nabwo uzategereza isezerano ry'Uwiteka kuko abo bose bagumye mu isezerano bose barashubijwe rero tugiye gusenga Imana kugira ngo Imana ihanganishe abantu bose bategereje amasezerano kuko abantu musenga mufite amasezerano mwicaranye amaze imyaka mirongo ingahe abandi mwagiye mwumvuye guhuha ariko ugahuha ariko ubona nta kintu kivuyemo abandi bakabona imisozi yatigise induru ziravuze imisozi irasataguritse amabuye arasataguritse ariko ukabona nta kintu kivuyemo wajya kubona ukabona umuriro watwitse ugatwika abantu ahubwo ntibashobore no kuzimya ariko ukabona nubwo nta kintu kivuyemo ariko ngo mwituza no mwihumure muri bwa buryo buhesha amahoro mu mutima ukumva utuje ukumva urahumurijwe Uwiteka ashobora kuza muri ubwo buryo bwituze n'umwihumure Yesu ashimwe tugira gusenga Imana niba nta kindi yenda kuvuga ngiraho hanyuma buri wese agume mu masezerano yahawe n'Imana buri wese we kurambirwa we gucika intege we kubona inshuro maze gusenga we kubona ibimenyetso birimo kuza kubona nta kintu kivuyemo we kubona imyaka iri gutambuka nta mwana uri kubona ntugire ikibazo ni ntubare imyaka iri gushira nta kazi ubonye ntugire imyaka iri gushira utabonye fiance ntubare imyaka iri gushira ukihuzagurika mu buzima ntubare imyaka iri gushira utarabasha kubaka inzu ntubare imyaka iri gushira utaragura imodoka ntubare imyaka iri gushira utarava mu gihugu urimo wenda ujye mu kindi yenda utembereyo usure inshuti n'abavandimwe bariyo cyangwa se kureba no kuhasa ntubare inshuro ntubare ibimenyetso ntubare imyaka tegereza ubushake bw'Uwiteka mu izina rya Yesu Bana turagushimye kubwo ijambo ryawe ryiza ni ijambo riduhumurije ni ijambo ry'ubwenge ijambo ritwereka kuri Imana uri Imana iko uri kwishaka kandi mu gihe ushaka ubwo rero ndingize kugira ngo ibyo tubyumve kandi tubyakire buri wese ategereza ubushake bwawe kandi buri wese ategereza isaha yawe kuko uri Imana itanga amasezerano kandi ukayasohoza uri Imana idukunda urukundo rwinshi kandi ikiruta umukozi w'umuhanga uzi igihe cyo gukora kandi ugakora ibyiza igihe cyo gutanga kandi ugatanga ibyiza uzi igihe kuko isaha yawe ntigirenga ntabwo ujya uza mbere nta nubwo uza nyuma uri Imana y'ibihe uri Imana nziza twiringira kandi tuzahora twiringira ubwo rero abategereje amasezerano bahe guturiza muri yo Mana bategereza ubushake bwawe bategereza isaha yawe kubera ko ibyawe nta ubikarikira wujya nta bumenyerwa uri Imana ikora uko ishaka nta bumenyerwa kuvuga ngo ibyo wagambiriye nyine urabikora ubwo rero abantu batuze abantu bategereze abantu bakomeze bakwiringire urakoze mukoze umuhanga urakoze uwera wa Isiraheli ngaho imbaraga zawe mwami zikomeze zikora imirimo n'ibitangaza icyubahiro cyose gikomeze kuba icyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu amen Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na sisi